kuguma ishuri hinjira ruto cyane rushyushye. Kubera ko zivukana ibinure bike, minja nto cyane zikonja byoroshye. Ubukonje bwinshi ni bubi kandi bwongera ibyago by'indwara n'impfu mu minja. Aya mashusho arerekana uburyo bwo kurinda uruhinja ruto cyane ubukonje. Mbere y'uko umwana avuka, shyushya aho avukira kandi uharinde imiyaga. Hakabaye hashyushye nibura ku gipimo cy'ubushyuhe cya 25. Uruhinja rutose rutakaza ubushyuhe ako kanya nyuma yo kuvuka. Shyira umwana ku nda ya nyina umwumutse neza kuva ku mutwe kugera ku mano ukoresheje umwenda usukuye. Hindura umwenda utose ushyireho uwumye. Mwambika ingofero umworose we n'umubyeyi ukoresheje ishuka ishyushye. Gumisha uruhinja ruto cyane uruhu ku ruhu na nyina. Nyina aba afite ubushyuhe bwa nyabwo umwana akeneye. Shishikariza umubyeyi kumwonsa mu isaha ya mbere akivuka. Ibi biha umwana ingufu zo kuguma ashyushye. Pima ubushyuhe bw'umwana mu isaha ya mbere avutse. Noneho umva ubushyuhe bw'ibirenge bye buri masaha make. Niba akonje, mupima ukoresheje igipimo cy'ubushyuhe. Niba bishoboka, gumisha uruhinja uruhu ku ruhu igihe cyose urwitaho. Kugira upime uruhinja ibiro, banza upime ikiringiti imbere maze ushyire muri zeru. Noneho mufubike kugira ngo agume ashyushye, hanyuma mushyire ku munzani. Igisha umubyeyi uburyo akomeza amushyize uruhu ku ruhu. Mushyira mu gituza cya nyina hagati y'amabere yambaye gusa ingofero n'akabindo. Mushyiremo amaboko n'amaguru bihinnye. Ushobora no kongeraho ikiringiti kugira ngo agume ashyushye. Noneho ereka umubyeyi uburyo bwo kujisha ingobyi neza. Fundikira hasi y'ikibuno cy'umwana neza. Umutwe w'umwana ugomba kuba uryamiye musaya kandi usa n'ureba hejuru kugira ngo abashe guhumeka. Wegereza igitambaro hejuru kugira ngo ushyigikire umutwe. Irinde kuhagira uruhinja ruto cyane. Ibi bishobora gutuma rukonja bibi cyane. Ahubwo, nyuma y'umunsi wa mbere, umuhanagura handi ukoresheje umwenda aho bikenewe. Umwana ashobora kujya ahanaguzwa akantu gakonje mu gihe ameze neza kandi amaze hejuru y'icyumweru avutse. Wambura igice kimwe ukacyoza, ukacyumutsa ukongera ukagifubika mbere yo kujya ku kindi. Noneho, uruhinja rusubira uruhu ku ruhu, cyangwa rugafubikwa kigoma ishyushye. Igisha umubyeyi kumva ubushyuhe buri uko amugaburiye, amukora ku birenge. Niba ibirenge by'umwana bikonje, pima ubushyuhe ukoresheje igipimo. Niba ubushyuhe bw'umwana buri hasi ya dogere Celsius 36 n'igice, bivuze ko akonje cyane. Mukuremo imyenda yose itose, umwambike ingofero umushyire uruhu ku ruhu we n'umubyeyi biyorose. Funga amadirishya n'imiryango kugira ngo icyumba gishyuhe.
Nonse kugira ngo atore agatege. Nyuma y'isaha ubushyuhe bwe ni 36.8. Umwana arashyushye. Niba uruhu ku ruhu bidashoboka cyangwa uruhinja rwakomeje gukonja, noneho reba ubundi buryo bwo kurushyushya. Ibikoresho bishyushya ntibyizewe iyo utabigenzuye neza. Bishobora kumushyushya cyane cyangwa bikamukonjesha. Itara ry'agacuma rishobora kutamushyushya bihagije. Niba ukoresheje ubundi buryo butari uruhu ku ruhu, menya ko ugomba kujya ugenzura ubushyuhe inshuro nyinshi. Ibikoresho bishyushya byongera ingaruka zo kwandura amamikorobe mu gihe biba byakoreshejwe ku bana benshi cyangwa bitasukuwe neza. Ibuka. Uruhu ku ruhu ni bwo buryo bwiza bwo kugumisha impinja nto cyane zishyushye. Genzura ubushyuhe bw'umwana inshuro nyinshi wizere ko buri hagati ya dogere 36 n'igice na 37 n'igice. Niba umwana akonje cyane, kuraho ibitambaro bitose, fubika umubyeyi n'umwana ibindi biringiti, shyushya icyumba, ukomeze kumwonsa ku gihe.